Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri ano makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba utarakanda subscribe yiduhe vuba vuba kugira ngo tubashe tujyane gatanu kuri gatanu twarabyiyemeje kandi tugombe tubikore nurangiza kuduha subscribe urebe ku ruhande aho ngaho dukandire no kunzogera ubashe kujya utangirana natwe amakuru ubashe kujya utangirana natwe amakuru kugeza saa yine z'ijoro uri sagamba widagadura ndetse wumva amakuru atari hivumbi yes reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru mujyi wa Kiev ku munsi wejo nanone habaye kwataka kwa madrone ya y'ingabo z'Uburusiya ayangaya hakaba harakoreshejwe noneho amadrone atandukanye yakoreshejwe ariko yose yarabara yahawe ni igihugu cya Iran hari drone za mbere zabanjije kuza 70 z'ubwoko bwa Shahid izo ngizo zaraje ibyazo bibayeho nabyo ndabikuramo burira mukanya mu makuru nza kuba ndi kugute mu makuru naguteguriye kuguha hanyuma haza no kugaruka izindi za kamikazi nabyo nazo ibyo zakoze nabyo ndabikubwira mukanya mbikuramburire kambanze na mpe ikaze abatana mu bose bagiye kuba bari kumwe natwe muri aya makuru ndetse tukarushaho kujyana niba uhari wamaze kugera hano ku gicumbi cy'amakuru kabariho ugiye kuba uri kutuguhaye ikaze niba uri mu Rwanda mu ntara zitandukanye cyangwa mu murwa w'u Rwanda ariyo Kigali ukaba ari uri kutwumvira uri mu kazi kawe ikaze muri Goma ndetse na Bukavu tutibagiwe Masisi ndetse na hano hirya imurenge namwe mwese tubahaye ikaze ndetse na Uvira abanyarwanda mwese muri ibyo bice mwese tubahaye ikaze Mbarara Kabale mu Bugande namwe turabizi ko muturi u Rwanda kandi mudukurikirana ikaze tubane muri aya makuru reka twihute tujye muri aya makuru ya Kiev nayo yakomeje kugenda avugwaho hari abantu bamwe baba bari kumbwira bajya mu bitekerezo babona nohereje nabahaye amakuru bakajyamo bakambwira bati duha makuru ya Kiev duha makuru ya hangaha yajya makuru mba nayabonye kare ahubwo amasaha yo kuyabaheraho hari igihe abataragera bitewe n'amakuru menshi ku bwinshi tuba mbafite kandi ngomba kubanza gutegura nandi nkaza kuyazana nababwiye ko jyewe nta makuru ncika ntimukambwire ngo wumvise amakuru ahangaha ntaya ncika abandi bantu muri kumbwira ngo barababwiye ngo mwumvise amakuru yuko ngo Kharkiv bayifashe icyo ni igihuha cyase muhanuka nta nubwo Kharkiv irigera yongera kumbari bongera kuyirasa kuva ibitero bya bindi byabaye byatumye umuriro waho uvaho icyo ni ikinyoma iyo televiziyo wayibonyeho itangaza ibihuha icyo ndacyakubwiye televiziyo zose zinyinshi cyane zigenda zivuga ibihabanye n'intambara ya Ukraine narazibabwiye kandi ziba zibatangariza ibihuha niba muri mu buyobe bwanyu mukomeze mugume mu buyobe bwanyu gereka mbasukumira amakuru narababwiye ntimukaze kumbwira ngo mwabonye amakuru aha oya yewe nkurikirana amakuru nta makuru ancika yose mba nayabonye Muri Kiev drone zitwa Shahid 70 nizo zagerageje ku munsi wejo kugerageza kwataka mu murwa mukuru wa Kiev izingezi zabanje kuza ibice ndetse habanza kuza nkeya habanje kuza drone 35 ziraza ariko kandi nubwo zari zatangiye kuza Ukraine izingezi yari yamaze kuzibona nkurikirane neza yamaze kuzibona ko zamaze kuza bya Ukraine byaraboroheye cyane
kuba ibazimanura byihuse cyane nk'uko zari drone 70 bakubise drone hafi 65 izindi zose 5 zabonye ibintu byakaze bari kuzimanura noneho zahise zikata byihuse cyane zihita zisubira inyuma mu byukuri igikorwa cyari kizanye izi drone zitwa Shahidu ntabwo zigeze zigikora niba hari uwakubwiye ko zaje zigakora akazi izo zitwa Shahidu yarakubeshye kuko amakuru tuba turi nayo kandi twayakurikiranye 5 kuri 5 nakubwiye ko iwacu tuzira gukabya no kubeshya ibyo ni ikizira hano kuri Rwanda Paparazzi TV nyuma nizo ngizo zimaze kugenda haciye isaha imwe hashize za zindi zitwa drone kamikazi zimukuza haje drone 5 nizo bohereje izingizi nashaka narakubwiye ndumva narigeze gufata umwanya mu makuru yacu yatambutse ndimo kubasobanurira kuri iyi drone yitwa kamikazi iyi drone kamikazi iyo ijya igora namukuntu guhita umuntu ayibona no kuvuga ngo iragenda shobora kuza ikajya hejuru mu bicu ikaguma iyo ngika hagumba iri gukomeza ishakishwa plan y'ukuntu cyangwa yo gushakisha uburyo ikishaka kubombarida yakwihuta guhita ikibona niko drone kamikazi zingezi Irane yahaye abarusiya niko zimeze no kuvuga ngo bazohereje 5 mu byukuri ko zari 5 izari zifite bombe 3 zazi kubise mu murwa mukuru wa Kiev ndetse zibasha kwangiza amazu agera kuri 4 aho ngaho mu mujyi wundi nk'uko waburi Remera yenda nk'uko waburi muri Kigali ni urugero ngiye kuguha cyangwa muri Bujumbura noneho aho ya, aho bakubita ari nk'uko wavuga ngo ni mbega ni mu murwa wa Kigali nka Kimironko hakabaho nk'inyubako nk'5 cyangwa 4 izo drone zaba zaje zikibasira zikaba arizo zakubise hizo bombe ni nk'uko byari bimeze cyangwa nk'uko waburi muri Bujumbura mu bwiza cyangwa se mu yindi karitsiye ariko atari mu murwa mukuru mbega hagati izo drone ziba zabaye nk'aho ngaho mu bwiza bakakubita amadrone bakakubita amabombe niko izi drone kamikazi 5 zabashije gukora icyo gikorwa rwose kiba success barazi bakubita kuri ayo mazu yose arasenyuka no kuvuga ngo ndetse nubwo bayakubise kuri izi nyubako mu byukuri hakomeretse abantu 5 umwe gusa niwe wapfuye ni nkuko ibyo ngibyo byatangajwe na Mayor wa Kiev Univital niwe wavuyeyo aravuga ati mu bitero byose byatwagabweho ibya drone ya by'abarusiya ntabwo rwose uyu munsi byaje nk'uko bimeze nk'iby'ubwa mbere uko byari bimeze kuko bwa bundi bwa mbere bakoreshaga ama mizayiro ya kriba yaturukaga mu nyanja ariko ubu ngubu ni drone bari bohereje ndetse aravuga ati drone ziratworohera cyane gukomeza tuzirasa ntabwo zitugora cyane kuko kugeza ubu Ukraine yahawe imbunda n'abongereza zishobora kuko gushanyaraza cyangwa mbega mu gihe drone zaje nka kuriya zizishanyaraza ntizibashe kurekura amabombe mu buryo bwihuse ariko ikintu kibaho irazishanyaraza ntibe yarekura bombe nyuma bakazirasa izo mbunda rero barazibahaye Ukraine ubu ngubu barazifite urebye nizo bakoresheje kuri zino drone zitwa Shahidu zindi nazo za Iran ariko kandi izi kamikazi zo ziratungurana ni nko ishobora kugucunga ikaguca muri humye igahita irekura rwose mizayiro nk'ebyiri babayihaye kandi zikubita zidahusha zirahamya rwose ntihazagire ukubeshya izo ngizo rero nk'uko za 5 zakoze igikorwa zagombaga gukora aho muri Kiev none ebyiri nazo ntizarusimbutse Ukraine yahise zikubita irazishwanyaguza rero bimaze kurangira nta kindi aho hahise haba nk'ituze rero hahise haba nk'ituze nibwo Zelensky yaje kuvayo nyuma araza nanone muramuzi iyo bamukubise mu jisho
ntaburi ibintu aza kuza avuga ndetse asa n'uri gutakamba araza aravuga ati nanone drone araza nanone aravuga ati drone ati drone z'abanya Iran zikomeje gukomeza zigaba ibitero ku mujyi wa Kiev ariko kandi uko byagenda kose tuba twakoze ibishoboka byose kugira ngo turebe ukuntu twahangana nazo ati ibitero by'uyu munsi mu by'ukuri ntabwo byakubise cyane mbega ntabwo byangije cyane ibintu nk'uko twabikekaga ariko nanone natwe ingabo zacu zahabaye kandi ikindi cya kabiri imbunda babahaye zirimo zirabakorera akazi ko kubasha guhangana n'ibi bitero bya drone bikomeza kuza byiyoberanyije ndetse aboneraho no gushimira cyane ingabo zabashije kurasa ziriya drone zitwa Shahid kuko uko zari zaje ari nyinshi cyane iyo zijya gukora akazi byanze bikunze Kiev yajyaga gusigara yubamye bitewe n'ubwinshi bwazo uko zari zaje kandi zifite amamizayiro ariko kandi ahangaha izi zitwa Shahid byaraboroheye cyane kuba abanya Ukraine barahise bazimanura zikiza kuko zagiye kuza gutangira gukora akazi abanya Ukraine bari bamaze kuzibona bahita batangira kuzirasa izi Shahid ziroroshye cyane kuba washobora kuzirasa kuruta uko wakwihuta urasa izi ngizi kamikazi ngayo nguko ni ukuvuga ngo muri Kiev ni uko nguko byari bimeze niba hari andi makuru haba wumvise y'amakabya nkuru cyangwa y'ibihuha bakubwira ibindi bihabanye je nibyo nkubwiye ubwo twari ibyo ngibyo jyewe amakuru mba mfite atari ivumbi nayo ngayo